Friend. Uyu munsi tugiye kureba ukuntu wagarura amafoto wabuze muri telefone yawe. Amafoto cyangwa amavidewo waba warasibye, hari ukuntu usigira nk'umuntu telefone ugasanga amafoto yawe yasibamye cyangwa se ugasanga amavidewo yagiye utabizi. Noneho uyu munsi reka mbereke hano kuri MK Hero Show uburyo ki wagarura ayo mafoto yawe wabuze. Ni ukwitegereza tukareba tugendana akantu ku kandi. Okay, dukomeza kubashimira ukuntu muba mugenda mutwereka ko turi kumwe. Ubu ngubu ibi ngibi mbikoze ari umuntu wagiye ubimbaza, bagiye babimbaza kenshi. Reka noneho mbereke uko wabigenza. Turaza tujye hano muri application zacu, tuze hano muri Play Store. Tuze hano muri Play Store, dusacinge application yitwa Decidigi Photo. Aha ngaha uraza usacinge application, njyewe urabona ko nari isanzwe ndayifite, nawe urabona ko njyewe ngiyi aha ngaha, wowe urakomeza uyidownloadinge urebe uko iba imeze. Dore ukuntu baza kukwereka, baraza kukwereka ko imeze uku. Baraza kukwereka ko imeze gutya, barakwereka ko imeze gutya. Njyewe urabona ko nari nyifite, wowe utarayigira yidownloadinge, dukomeze turebe uko wakwigarurira amafoto yawe wabuze. Duhita twisubirira inyuma turebe, duhite tuza tuyizaho Decidigi ni iyi ngiyi, ni iyi. Turahita tuyizaho mbereke uko wakwigarurira amafoto yawe wabuze. Njyewe urabona ko nari nagize, noneho reka dutangirane kugira ngo namwe mubibone. Mwihangane banje kwamamaza. Babanje kwamamaza kuri application, turategereza gato turebe uko wakwigarurira amafoto yawe. Nkomeza kubashimira kuba tumaze iminsi turi kumwe, uhageze akaba abyishimiye, akaba akeneye kuba yabona utuntu twiza hano kuri MK Hero Show, utuntu n'utundi, dukomeza tubagezaho utuntu tw'ubwenge. Urahita ukora aha ngaha munsi kuri subscribe, ukore na like kugira ngo dukomeze twigendanire muri iyi nzira yacu yo kumenya utuntu n'utundi. Urabona aha ngaha niwamara kwinjiramo urahita uza aha ngaha, niho bahita bakwerekeza, bahita bakubwira ngo search for lost photos. Noneho bitewe n'ibyo ushaka kugarura uraza ukoreho, bitewe n'ibyo ushaka kugarura uraza ukore kuri utu, kuri aya magambo aya. Noneho niwamara gukoraho biraza kumera gutya, biraza kumera gutya. Ni ugukomeza urindiriye, urabona ko arimo aragenda isacinga iyagarura amafoto nasibye kera kera kera. Urabona ni ukurindira tugakomeza tukareba ibyo ari byo. Nkomeza no kubasuhuza. Ubundi muri iyi minsi mwari mumeze mute aho ngaho muherereye? Aha ngaho ni ukuvuga ngo nkomeza asuhuza abaturanyi bacu ba hakurya i Burundi, abaturanyi bacu ba Uganda, abaturanyi bacu ba Congo, no mu bindi bihugu bibasha kuba byanyumva cyangwa bibasha kuba byareba utu tuntu twanjye, mukomeze. Imana ibandebere icyoroshye. Dukomeza kwirebera, urabona ko turacyarindiriye. Ahangaha uhita ureba ahangaha, dore ubu ngubu iri kuyagarura. Aha ni ukuvuga ngo niyamara kuba ya okay, urabona ko itangiye kuyazana neza. Urabona ko hano bahise babitwereka ahangaha uri kubibona ukuntu bagenda bakubwira, ahangaha uri kubibona. Ni ukuvuga ngo ni ugutegereza tukareba uko bimeze, amafoto bagiye kutugarurira. Aha ukwihangana gato, nkomeza kubibutsa, wakanda kuri like kugira ngo ibintu byose mbasha kuba nakora bibashe kuba byahita bikugeraho byihuse mu ba mbere, bigahita bikugeraho mu ba mbere. Aha urabona ko amafoto yose nagiye siba, do urareba ko bari kuyagarura, ngaya genda bayagarura. Urabona ko bamaze kuba 22, 23, 26, gutyo agenda bizamuka. Okay, noneho iyo umaze, ntabwo twarindira ngo turindire, biba ari byinshi mba narasibye, ntabwo twarindira ngo byose ngo bize. Noneho icya mbere ni uko ngiye kubereka uburyo ki wahita uyasavinga muri telefone agasubira ku murongo. Urahita uza ahangaha, niwamara kugira ahangaha, aha noneho niwamara kuhaza urahita ukoraho, niwakoraho barahita bakujyana mu ntuza. Urabona njyewe ntabwo byahita bikunda kubera ko iracyakurura amanuze amafoto, ibyo nagiye siba byose iracyabikurura. Ni ukuvuga ngo barahita bagusaba, niwamara kuhafungura barahita bagusaba aho wakabaye uri bubishyire hose. Ni urugero, barahita bakubaza niba ugomba kubisavinga muri file cyangwa ubisavinga kuri email, byose urabona. Niba ushaka kuba wamenya n'uburyo ki washyira amafoto yawe kuri email, uraza ujye mu mavidewo yanjye nakoze, urahita ubona uburyo ki wafata ibintu byawe ibyo ari byo byose ushaka gushyira kuri email, ugahita ubyishyiraho bigahita bijyaho byihuse, utiriwe ujya kuvuga ngo urajya kuri mashini ngo barabigukorera kandi ufite telefone yawe. Okay, ubwo nabashimiraga kuba mwari muri kureba utu tuntu twacu hano kuri MK Hero Show, nkomeza kubashimira cyane by'umwihariko ko bo tubana buri munsi, ku bakoze subscribe, ku bakoze share. Okay, mugenda musharinga n'abandi kugira ngo babashe kuba bamenya utuntu tw'ubwenge. Umve, okay, ntimukabyihererane, mujye munabibwira n'abandi bamenye ibyo ari byo.